Oui. Rushe. None se ntahantu wambwiye ko nahageze, manuka ukomeze manuka mu muhanda cyangwa ntabwo? Komeza umanuke, uretse ubona akandi gahanda gatoya gatambikamo, ni aho ngaho. Itaka? Kitaka. Sawa, nayereka. Ewe. Sawa. Wambabariye ukantwaza ko ndiba tujya mu cyerekezo kimwe ko naniwe. Njye manzi ngutwaza ijerekani. Bitwaye se iki mwana wanjye? Ndananiwe ni ukuri. Uzingiye yese. Reba ishati nambaye. Urayibona? Reba isheni atayemo. Reba kino cyango cyose. Ntagize ngarenza ijerekani nkahita ku bitugu. Njyewe uyu nguyu. Ubu umwana ngiye kureba yavuga ngo iki? Yavuga ngo iki? Nta kibazo, nta kibazo. Gusa umwana wanjye none se ko naniwe. Sha, ahubwo mere do, staff kuntu bazifasha. Ewa, uyipevere kabisa itware. Nta kibazo mwana wanjye. Reka nikomereze kabisa. Bana bo mana yanjye. Ngaho genda mama. Wari wibeshye kabisa. Nawe reba kino cyango. Ewa, mere, uyipevere ndo umwe, ngenda komeje. Chérie, Mze neza se. Kigoshane karibu neza. Karibu. Chérie, ni karibu maze. Long time kabisa. Cyane. Meze neza. Meze neza. Wowe. Ni fresh kabisa. Siko ntangiraga nabi. Wowe ubwirwa ngo manuke nkagomeza nkamanuka. Mwuka uzanyuze. Nyuze mu tuyira nka 500. Usa nkaho undi muntu wagiye kureba. Sheriff nizwe nabikora kweri gahunda yari yakaba ari yawe urumva nawe ukajya koza. Oye cyiza. Gisatsi kirakwishe. Ubuse bwo kuca guta drip zaranje. Yego. Ya wowe uheruka inzira mu kidasha gutanga drip umwe yadanje ahubwo uvana ushyira ama dread. Nabyo mbona. So waza winjira mu rugo rwa mama ufite ibyo bidread. Akuzigomba ntaramubona. Yego. Nuko ufite amatsiko. Kuvoma araje. Naho wundi sigira nuko. Cyangwa ko nambaye agashati keza n'amashati. Yari ameze. Maze wowe urambara neza. Wallahi none. Gusa ariko agiye koza. Sanzwe yo kumura yavuga iki? Ase sidakunda. Ase nari mukuru wawe n'umwana se. Se ko ndi umwana ibyo mama arabizi. Kugira ngo kuko ndana maniga wa ntabwo ari ya Babylon se y'amadati. Uzi yobeye yuko ntabwo wabaye. Ubukora warire. Oya. Ese shini ubundi turetse ibyo. Kibanze kuki udashaka kuza kunsura kweli kanzengurutse imisozi yose ahantu nabwo tunisanzuye wageze kunsura. Nzaza ariko ngubu ntabwo nabitekerezaho ariko nzaza. Uzaza rwose. Ese we kuzara ikibazo none se umurwayi ikibazo nawe. Nyine twaganira ese kuki udashaka mama yagiye ngo yakubita. Igihe gukunda na maniga. Maniga sara yazi. Nasi ko mama agiye umukecuru baby. Mugakundana na maniga yawe ku mashenje muri rero tuba twatayemo. Ako baby nawe reba nawe reba urebe ikintu cyane. Niba urebe bino buye kuye. Aha rwose ujye witwara neza use mama nazamubwira amagambo akuze ukuntu mama kamure. Oya abo ase umukobwa nagakoje kakantu gakuye. Ntabyo yarabona. Sinayimbaza nzavuga ngo iki. Uzamubwira. Ubu ubwira ko ufite umushinga kwitayeho. Ariko niri nibuye. Niri nibuye rwose. Ahubwo shiri ndashaka kudusohoka muri iyi minsi. Yego. Aho nabyemera shiri ni ukuri nabyemera tugiye byara ahubwo. Umva ahubwo mbwira. Nabishatse rwose. Twava hano natwe tugisohoka. Ese icyo kibazo. Ese ko waba ununguye? Utunguye. Mwese ubisaba iki se gushyiramo imyenda ukitegura ukaza tukagenda. Okay, nabire ku mukecuru aze nawe ndagusabira uruhushya nawe. Ikibazo. Imicyuriro. Nawe urakabya rero nicyo du. Ntabwo uri gukabya, ni ukuri barakunjya. Ese ibintu nzamenya mbisobanura gute? Ntabwo igikabya ngewe ugira. Mwese ndeba wallahi. Ariko ntababwira pe. Reba bimwe nakubwiraga guhora mukore ku mutwe warabikoze. Ese ubu ni byiza. Urakiye urakunjyana wallahi. Uzi nzamenya naho bimeze. Mukankabiri. Niba barakujyana. Ese Anje wa mushyitsi wawe yaje? Dore nawe nguyu. Wahoze witeguye udashaka kujya kunzanira amazi? Ariko mama ntukakabye. Humura. Ntabwo nabigize birebire nanjye nibutse kumugeza uko hamera. Ese ko ndaho umushyitsi wawe afite isoni adashaka kundeba? So warebye mama ko yaje? Warebye mama. Niko asanzwe se? Arazigiranye. Niko asanzwe. Ese n'uyu? Nawe wasuwe ntugasekwe. Wiki? Mama ariko agiye kuba gutya. Ese ko numva murazanye? Yasuwe. Sinuma ko anzaniye ntuyamete yawe. Mva rero mama. None fata ino jerekani ujye kunzanira amazi. Wiki? Mu muntu utanazi ko arabizi. Fata ino jerekani ujye kunzanira amazi. Ntumbaze ngo urayakura he? Akira. Ntumbaze ngo urayakura he, ntumbaze aho uyavana. Icyo mfa nuko mbona ugereje amazi aha ngaha. Ako nawe ntugakabye umuntu utazi. Iminota itarenze 2 mbona winjije amazi hano. Basekanye mbe nyaza. Sawa mbwiye. Mbwiye umwana muri kumwe. Nahaguruka ajye kunzanira amazi. Basiyanga. Gira vuba. Ntumbaze aho uyavana. Njye mbona iminota 2 ugereje amazi aha ngaha. Mama nawe nukuri umuntu utazi uri kumutuma amazi. Ceceka, tega amatwi nyumve. Umva ko ndi mama nyine. Urabona ndi umusazi ndi kuvuga ibyo ntazi. Uriya rero niwe mukwe wahisemo wanzaniye. Uyu niwe watumye utajya kunzanira amazi, wirirwa wicaye mu nzu ngo uramutegereje. Koze siki? Umwana utagira uburere utagira ikinyabupfura. Urambaza ngo ndamuzi. Yakoze iki se mwahuriye he? Umva nkubwire ukuntu byagenze. Mvuye kuvoma. Urabizi sinaruka gukora ku ijerekani. Nsa nananiwe nereka ngiye kubona mbona umwana w'umusore anciyeho. Yirukanka ariko atarwiyambitse. Noneho ndavuga nti uyu mwana ubwo ari umusore musabye yamfasha kuko nabonaga yerekeza aho ndi kwerekeza. Umwana ndamuhagaritse ni mwana wa. Cyane rwose n'umutima mwiza wantabaye ukangereza imbere ko ndeba tugiye hamwe. Ibintu nkore urabizi. N'abantu bari mu muhanda bose barora. Arambwiye ngo yambaye ngo ibintu sinzi ukuntu yabyitaga, akagira cyo cya kintu yambaye mu ijosi, akagira gutya igishati yambaye, akambwira ngo yarimbye ngo ntashobora ngo guterura ijerekani. Ubwo si ibyo bintu yatinyuka akabikora. Uwo mwana udashobora kubaha abantu bakuru niwe uzaza kunsaba umugeni muri uru rugo. Ibyo ntabwo yabikora. Ubu mu bantu bose muziranye wasanzwe uriya w'ibisatsi bihagaze ntazi ukuntu ameze ari we unzaniye mu rugo utagira ikinyabupfura utagira uburere utubaha abantu bakuru. Ibyo bintu si ubwo yabikora ntabwo bishoboka. Ntabwo nari nzi ko yetetaje iwanjye. Nta nubwo nari nzi ko ari we mushyitsi wiriwe wakwicaje mu nzu utanyeganyega udahumeka. Reka sinakubwira ngo utegereje abashyitsi. Ahubwo amenye ko ibyo bintu yabikoze yari kurenga uriya muryango koko. Nguko uko byagenze. Umva murindira ze. Ndebe ko yaza. Nari nyazanye. Ngaho utambuka wicare hariya. Kose mama yicara ibiki? Oya tuza, niyicare. Yarebye umuryango umuzanya kongera agasohoka. Mureke yicare. Mureke yicare. Kose nawe. Ni ku kinyabupfura gicyo gikura. Umuntu w'umubyeyi akagutangira ngo umutwaze ukitwaza ngo drip n'ibiki. Ese iyo twari bidozari gucikama? Mwagiye mugira uburiri. Reka nawe ukamubwira ngo yicare. Ubusa bicarira ibiki yasubiye. Ari wowe wakora iki? Ari wowe wakora iki? Mama nkutsaba imbabazi. Mubabarire. Mubabarire? Ntabwo bishoboka. Mubabarire ikosa yaribonye kandi ararikosa. Mbabarira ni ukuri. Mbabarira. Urabona mama, urabona uno muntu koko turamutse tubya abana yazabigisha iki? Ikinyabupfura giki? Nyine ndemera nakushije ntabwo bizongera. Yes. Utangiye kuzajya nubaha abantu bakuru bose. Mbabarira. Reka ubutaha. Nuko ntabwo bizongera. Mbabarire pe. Mva mwana wawe. Buriya iyo umuntu yemera icyaha agabanyirizwa ibihano. Yemeye ikosa. Mubabarire. Nkuko abikubwiye ntabwo bizasubira. Nukuri ntabwo nzongera sheri, nukuri ntabwo nzongera. Ntabwo bizasubira. Ngiye mbirahiriye hano nukuri ushaka kumbwira nkora iki cyose ariko ntabwo nzongera. Mama mbabarira nukuri umunsi imbabazi. Ntabwo bizongera. Ntabwo ngiye nakoze nk'umubyeyi, buriya ababyeyi tugira uko duhana. Buriya ibihano namaze kubimuha byarangiye. Kandi namaze kumubabarira nk'umubyeyi. Nawe mubabarire. Sawa? Ndakubabarira. Urakoze. Ndakubabarira. Ntabwo nzongera mfashe isomo rikomeye. Ndakubabariye jya wubaha abantu bakuru aho uva ukagera umuvumo w'umubyeyi ukugiyeho nturama. Ni ukuri pe ndakoze. Ujye wubaha abantu bakuru uzasanga. Nakubabariye. Turacyarakaye ushatse kurakara. Tuza cisha make mubabarire yagusabye imbabazi. Namubabariye mama byarangiye nyine ubwo yemeye kwisubiraho. Nese sheri mumbabarire kuki ko wakomeje ikiganza ko mama wamunsabye imbabazi. Mama sinamubabariye namwe. Oya mwana wawe. Jya ubabarira bikuvuye ku mutima kandi ubigaragaze. Mbabarira nuko. Nkamwera mu kiganza. Koze rata. Simubabariye? Ngaho rero ubwo mubabariranye nimusigarane ndebe akantu ntunganya hariya ndebe icyo nabaha. Amasaha agiye. Ndumvishe. Ibintu byacu tuguze kugira ngo umusitari ngo ufite drip. Umubyeyi ahora ari umubyeyi. Umubyeyi ari umubyeyi kabisa. Uzi ko ngo ikosa nakoze. Ndimenyere ijerekani zugana amazi gikuye. Asigaye bibwira ukuntu wamwiriyeho. Kuba ari ryamba namukubise. Alors bimeze bite? Nizere kabisa ko mwese aho muri mumeze neza. Agakino tumaze kubereka mu kayangira mu makabonye. Cyane cyane kareba urubyiruko abantu biyemera ubitwaje ngo drip n'ibiki ugasuzugura umubyeyi kuruta ibyo ntabwo ari byiza kabisa. Nizere ko kano gakino gafite ikintu kabigishije kandi cyiza. Tujye twubaha ababyeyi batubyara, twubaha abantu bakuru ndetse n'abatoya kuko ntabwo you never know, ntabwo uzi umuntu usuzugura mushobora guhurira. Nabiriya kara gakino murabibonye kabisa umutipe yasuzuguye umubyeyi atazi ko agiye kujya mu rugo rwo kutereta. Mwabibonye kabisa. Ciao ciao, twigireho tujye twubaha umukuru umutoya bose.